Nongeye kuba ikaze muri Cecilia's ndizera mumeze neza. Gose ni muri mushya hano ugiye gukora subscribe ubundi rero unasharinge n'abandi ibintu tubafitiye bagira muri benshi namwe mwayikoze turakomeza kubashimira. Uyu munsi nongeye kwakorera umutako mwiza cyane muri kubona uyu mutako muri kubona ngiye kubereka ukuntu nawukoze. Ni ukuvuga ngo turakenera amakarto, twakoresheje amakarto, turakenera amakarto, dukenere izo bita papier bristol, izi n'impapuro bazigurisha mu mapapeteri. Noneho dore n'utundi dukarto nakataguye ari tureture, dukenere urupapuro cyangwa urupapuro dukoresha mu gikoni, papier aluminium, muri kubibona. Yego, ndumva rero ibikoresho turi bukoreshe n'irangi hamwe n'ubudodo. Yego, ni sizo n'iyingwa turayifashisha mu gushushanya. Ukurikire murebe ukuntu ngiye kubigenza. Mu gutangira rero ndakoresha igitambaro cy'umweru mbanze mfuke aya makarto. Ntabwo mbisubiramo, muranyihanganira. Nabiberetse inshuro nyinshi ukuntu bapfuka amakarto. Nimara kuyafuka ndabereka igikurikiyeho. Ubwo rero ngiye kubanza mfuke aya makarto. Noneho ndapfukisha umweru. Tumaze iminsi dupfukisha umukara ariko uyu munsi noneho turakoresha umweru. Ubona namaze kuyafunikisha umweru. Umuntu uri hano ari mushya agenda arebe video z'ukuntu twagiye dufunika amakarto n'ibitambaro by'umukara. Hari amavideo menshi cyane arimo ibitambaro by'umukara kuko twabikoze ubushize ni nako twabikoze ubu ngubu. Aya makarto reka tube tuyashyize ku ruhande turaza kuyagarukaho nyuma. Noneho muri kubona utu tukarto natwo nagiye nkata ari twinshi ari twinshi. Ikintu ngiye kudukoresha ngiki, ndafata agakarto kamwe pime mezire neza. Muri kubibona ndabigarukira hano nindangiza nkate. Noneho kubera ko nkeneye akantu kabyimbye ngiye kongera ngiye shyiraho n'akandi gutya. Ni ukuvuga ngo ngiye gukata tubiri utwo kamwe hano n'akandi hano n'utundi tujyaho hano ku buryo ndi butwomeke tukaba kadre. Reka mbanze mberekere ku karongo kamwe niho murahita mubibona. Utungutu kimbe ndusubije ahangaha. Noneho ya kore yacu ni hano iri budufashe. Ndafata kore mite mfatanya twa tuce tubiri tw'igikarito. Murakabona ko kahise kagira episeri. Hakurikiyeho rero gukoresha rwa rupapuro rwo mu gikoni papier aluminium ngiyi ngiye kubereka ukuntu mbigenza. Urayifata ukayivanamo bo ntabwo uvanamo nini cyane kuko babona agakarto kacu ukuntu kangana. Ugafata rwa rupapuro dufungishe bityo. Icyo ngiye gukora rero ngiye kurufunikisha hano ariko ntabwo ndufunikisha rumeze gutya. Ndabanza mbugire gutya meze nk'urutesha agaciro. Noneho kakantu k'agapapiye aluminium nari nazingazinze ngiye kongera nkarambure neza nitonze ariko bisaba ko witonda neza kugira ngo bidacika. Dore bise binabo ariko ntacyo hacitse ku ruhande. Urakomeza ugenda urambura buhoro buhoro nizere ko muri kubibona kugeza rwongeye kuramboka.
mu byukuri icyo nashaka kuri papier aluminium ni ikingiki akantu kameze gutyo. Icyo rero ngiye gukoresha ndafata ndakora twinshi cyane birumvikana nindangiza ngende mfunika twa dukarto nateranyije kubera ko dufite murabona igikarto gifite impande enye ni ukuvuga ngo tura kandi dufite amakarto atatu turakora utuntu tumeze gutya dufunitse 12 reka mbereke kuko nari nafunitse imbere murebe ukuntu kameze reba akangaka niko nari nafunitse imbere igikurikiyeho rero nuko nitumara gufunika ni akangaka niko nari nafunitse imbere nitumara rero gufunika turadutera rya rangi ryacu rya golden ariko mureke abanze mbereke ukuntu nari nabifunitse ni biroroshye hanze nkate bino byo ku ruhande shiraho kore ni nkuko wafunika n'urupapuro ndahiye ni nkuko wafunika n'urupapuro cyangwa igitambaro ni gushyiraho kore gutya hano nabona shiraho kore nabona shiraho kore bite birangira noneho kureba ukuntu biri kumera nitangiza na hano ine neza nshyiremo kore ni ibintu byoroshye wenda icyatwara umwanya ni ugukatagura utu dukarto ariko uyu mutako ni mwiza umuntu yakemera kwicara akabikora urabona ngiye gufata n'akandi papier aluminium nongereho nungeho hano ndahita bibyara akangaka ubundi nkore twinshi ndahita bibyara akangaka ubundi nkore twinshi twa dukarto nafunikishije papier aluminium dore ngutu naturangije noneho ikigiye gukurikiraho ngiye kwifashisha ya spray yacu ya gold murayimenyereye duhindure gold nimara kuduhindura gold ndabereka ukuntu ndabigenza mukomeze mukurikire ngiye kuduhindura gold na spray ubu noneho mu gihe dutegereje ko za karto tuhagiye gutera irangi zuma tugiye gukoresha za papier bristol nababwiraga izi mpapuro ahantu hose ziraboneka na papeteri rero ndabanza mpimye urupapuro rwanjye gushya kuri za gikarto twafunitse n'umweru nizere ko muri kubibona noneho rero hano nari nakase ibingana na ya karto muri kubibona ndakora impapuro eshatu rumwe ebyiri reka dukate n'urwa gatatu noneho rero za mpapuro eshatu ngiye gushushanyaho amababi ubwo bisaba kuba uzi gushushanya cyangwa ukabyiga ariko ntabwo bikomeye ngiye gushushanyaho amababi atatu atandukanye bitewe n'uko ndi kubitekereza ndakoresha ya ngwa nk'uko nari nababwiye ngo dukenera ingwa turebe ikibabi yego nzamure gutya wenda nkatire hariya kubera ko ya makarto twakoze afite pese bingana gutya ndirinda kujya kure kugira ngo bize kukwiramo neza bize kuba bisa neza wenda tuvuge ko ikibabi nyimanuye gutya yego noneho rero ngende ncamo udupati ndakatuvuge gutya
muraza kubona ku ndabikora ni ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu bikomeye. Nagutya. Eko. Ndi gukora ubusanzwe hari igihe usanga harimo udutoboje. Rero ni ikirori gisanzwe ntabwo ari ibintu bikomeye. Kankore n'ikindi kirori kindi mu rugero reka dukore gutya. Murabibona? Ndakanangira eseri kugira ngo kize kuza kuba gifite ireme. Nindangiza ngende nshyiraho udushami. Udushami. Ubwo two tubari bien sûr. Ikindi kuntu nkikoze hanze nkore icya gatatu se cyo tugikore gutereka duhere wenda hano tugende na gutya ubundi tugende tugiha nacyo amashami afite ibibabi. Ntabwo ibyo ngibi ari ibintu bikomeye gushushanya nako kanya. Mwabibonye, noneho ikintu ngiye gukora, ngiye gufata isizo. Cyane ngende nkata uko ibiba bimeze ku buryo ndasigara na kano kantu nashanje ikindi cyo ku ruhande kiraba kibaye imfa gusa. Bino biroroshye ni kugenda nkata bitewe n'aho nari nagiye gushushanya. Aho bigoye ho ukodesha kano kembe, utu twembe rero batugurisha mu makinga yodi tuba turimo. Nu am reușit să fac totul de rango. Nabonye ko umuti kugenda nkuraho ku buryo hasigara aho nkeneye. Aho isizo itinjira niho ndakoresha ka kembe. Nizere ko muri kubibona.
kugira ngo ntangize ameza dore nabanje aka karto niko kari kujya ka transfasha murabibona aha ho isizo yagerayo Noneho rero ndakomeza kugeza bwo akano kabari kose kabonetse ikintu cy'ubwo cyo ku ruhande kitarimo ntabwo ari ibintu bikomeye ni ibintu nabasobanuriye birumvikana arangije gukata twatubonye twangene nashushanyije murabibona turakambere ingaka ningo zangiye ko urangiye kuna cyariko nta kibazo turaka kabiri nimurebe na ka gatatu murabona ko ari bibabi noneho ngiye kubitera rya rangi rya golden nindangiza ndabereka ukuntu ndi bubikoze noneho ngiye gukurikizaho gukora cadre nziza ivuye muri ya makarto twafunikishije papier aluminium noneho mbereke ku mubigenzo ni gutya ntabindi ndagenda mpita nshyiraho kore ngahita bifata reka duhere kuri iyi ngiyi nizere ko ari ibintu bigaragara muri kubona shyiraho kore ihagije ndagira neza kugira ngo bifate bashyiraho kore naho ngaha ihagije kugira ngo bifate noneho nkafatishaho hano naho hagati ndayishyiramo kugira ngo bijye bifatane nagera gutya bahita bifatana nizere ko muri kubibona ndafataho akanya gatoya kugira ngo kore ise nkifata noneho nshyire n'akandi hano sindagije ikindi gisigaye ndagishyira hano murabona ko kadere yanjye nashakaga ndayibonye nubwo nashyira na kore hano nabyo birakunda niba nyishyira ku gikarito vuba gutaruma ngahita voilà ngahita mfatishaho nkabona ya cadre yanjye nashakaga murayibona ukuntu imeze dore cadre twikoreye mu bikarito nayibonye ubwo nkuko rero nkoze iyi ngiyi ni nako ndakora na za zindi ebyiri zisigaye noneho za bya bibabi twakase tukabitera n'irangi biraza kujyamo hano hagati bite bibyara
Mutako imeze neza. Twa tubabi namazana ko kuduhindura ibara. Ne cya kindi kinini naka kandi kandi bere byase byahindutse ibara. Noneho birumvikana ngiye kujya mfata buri kababi ngashyira muri cadre yako. Nta kindi ndakoresha yakore ugenda nawe ureba ahantu hagiye hakatika nabi ukongera ukakosora biroroshye kugira ngo bize kuba ari ibintu biri finyore bisa neza. Abibonye ukuntu ngiye kubikora cyo gushyiramo kore ngenda fatishaho nta bindi ubundi umutako wacu uraba urangiye. Ndashyira akakore fatisha biragaragara ndizera ni ugutegereza irangi rikabanza rikuma kuko ritumye neza wajya urikoramo rikavaho. Muri kubibona aho mutasobanukiwe ambaza nkazababwira uko nanjye nabikoze. Genda fatisha uko ari ashoboka hose. Murabona ko ibintu biri kugenda birushaho kuba byiza. Uko nguko nometsemo kano kababi niko ngiye komekana aka ngaka ku yindi cadre na ka kandi ku yindi cadre. Kwa kundi rero nashyizemo akababi muri cadre imwe dore cadre ya mbere ngiyi muri kuyibona uko nimeze dore ni ya kabiri ngiyi murebe ni ya gatatu ngiyi. Noneho rero igisigaye ni uko ugenda ukazimanika bitewe n'uko igikuta cyawe kimeze. Ushobora kuzimanika ahandi muri salon ku ntebe y'imyanya itatu cyangwa ahandi hantu hari igikuta cyisanzuye. Ndabashimiye cyane, video yabaye ndende dore bwanatwiriyeho. Murakoze cyane, mukomeze mudushyigikire. Wowe utarakora subscribe please ugenda ukande kuri ka kantu k'umutuku kandi so subscribe cyangwa sabone mu Gifaransa. Ubundi munasharinge n'abandi bigere kure ko mwese maze kubishima ariko mwese muravuga ngo ibi bintu ntabwo byakagombye kureba n'abantu bakeye. Uko rero muzagendamo bisharinga niko n'abandi bazagenda babibona. Murakoze cyane,
Bye, now we're